Iyi sakoshi nari narayibuze, none nayo reba. Umugabo utazi no Reba, kugura umugore Dore, w'ishakoshi pe. dore n'ibindi. Umugabo utazi kugura umugore w'ishakoshi. Oya da, mwimubeshyera, Dore ntabwo n'ibindi. yiba. Oya, none turi kumubeshyera. Oya, mwimubeshyera. Tumubeshye gute? Nguyu mubaze. Uri no Nguyu mubaze. Ni karibu. Sari, mami. Oui. Ni karibu mukiriya mwiza. Hano hantu ndabona ufitemo ibintu byiza. Yego. Harya nje guhaha uduki. None se kano kaji ni angahe? Ako kaji kagura 3. 3. Ko ari menshi ra? Aya ni ayo ngayo, dore ibintu reka byarahenze. Nawe urahenda ta. Ntabwo ari cyane. Iriya fanta nini? Ah, iyi fanta nini igura 2500. Yego. Ah, 2500. Yego. Isuye. Ko ari menshi, nari meze ngo ni 500. Niba hari ahantu hari igiciro kiri hasi ni hano, ngiye gutangira ibintu kuri makeya. Hano iwawe. None se hano we, iriya biswi y'akarabo? Biswi y'akarabo igura 2200, ariko kuko ari wenda guhera 2000 Angahe? Nta Igura 2200, yizane. Zana ndebe. Mwana we, oh. Iziri hafi ndanazibuze. Intebe nigiragaho se kagiye. Niba ubona atabishobora, reka ndeke kugora, bibyihorere. None se mani we, sha sinzi, ndi kubona nabwo. Ese ni akahe kantu ufitemo hano kagashya byibuze? Suga gashya. Mwana, kandi numva naguhahira. Utajya ugurira abana peranje, hano zirahari. Yego. Nziza zigezweho urebye. Byiza cyane. Ese ariko ndabona ibintu byawe nawe uri guhenda Oya, ukuntu. ntabwo mpenda sheri, Ntabwo uhenda? mpenda. Harya uri kuyigurisha angahe? Nanyo nyigurisha 500 yonyine, urumva ko ari make. Imeze neza. Cyane. Zana ndebe uburyo yanditseho. Ariko byibutse we, umukobwa wawe hariya aherutse gukura ahangaha. Yewe, arangibye, ni muntabare we, yo! Yo, ni muntabare, ni muntabare, yo! Ni muntabare, ni muntabare we, yo! Yo! Ni muntabare! Mwafatiye wa muntu, mwafatiye wa muntu we! Mwafatiye wa muntu! Bimeze bite? Yanyibye koko, yanyibye! Arambeshya. Yanyibye! Arambeshya. Oya, usanga ibyo bintu. Yuko yanyibye, yanyibye! Ukuri! Umva nyine wowe, umva nkubwire. Yanyibye! Banza kwibyo. Kwanza icara hasi, ndabona nta Icara, kiryo urimo. icara hasi, icara hasi. Kumva ikibazo. Icara hasi. Mureke mbabwire. Oya, Mureke. mugane wicaye hasi. Banza wicare hasi. Mbaze. Banza wicare hasi. Wowe icara. Banza wicare hasi. Ndavuze ngo icara, ndavuze ngo icara. Icara. Afite akavuyo. Icara, icara. Oya, banza icara, icara hasi, icara, icara, icara. Nazane! Umva nyine, umva, umva, umva. Nazane! Banza rekura ibyo bintu. Nazane! Rekura ngo, rekura. Rekura! Muzane inkoni, zana inkoni hano nkwereke, zana inkoni. Muzane. Banza. Mureke mbabwire. Byagenze ute? Byagenze ute? Nubetse, nubetse, nubetse. Byagenze ute se? Byagenze ute? Zana! Ewe nubetse nta kibazo, nubetse, Nazane! byagenze ute? Yaranyogoshe! Oya, nta kibazo, birashoboka, birashoboka. Byagenze ute? Reka kumva ikibazo. Ye! Arababeshya, yanyibye, yamaze. Nese kuki kwanga? Nose niba uvuye guhaha ku Nazane ariko, nazane! Kuki uri kwanga? None se Ahubwo njye ngera kumukubita none! Oya, Oya, umva nkubwire, umva nkubwire. Dore. Oya, mwimwake, mwake, Reba, mwake, reba. mwake, mwake. Muntebere namwe! Muntebere! Umugore. Muntebere namwe! Si uyu ni uwahehe? Ndebera! Umuntu w'umugore uri ntaho ajya. Turebe ko nta n'ibindi yiba. Muntebere Mare, namwe! iyi Kanongari phone, iyi wanjye. phone, iyi telefone. ni y'umugabo. Oya, oya, oya. Yesu we! Dore telefone yanjye! Dore, Yesu nami we! Icara, icara, icara hasi. Dore telefone Icara yanjye! hasi, icara hasi. Ndavuze ngo icara, ndavuze ngo icara rero. Tuvuge ngo Dore, dore. icara hasi, icara. Ahubwo yarabibaze. Mbese ko wahagurutse, icara. Ndavuze icara. Icara. Ubwo ni Mana we! igisambo. Yesu we! Dore iyi ngiyi njya nyitangiraho amayinite, ariko narumiwe koko! Icara. None bino bintu bikuyeho. Yihariye guhaha. Uvuye guhaha. Nose uyu mumeye muhuriye. Uyu mumeye muhuriye. Sinzi, ubanza akuramo hariya, simbizi. No, ibage ni iyawe. Yego. Ibi byose ni ibyawe. Ni ibyawe. None ko Wahahiye nde? yakwibye. Wahahiye nde? Nahayemo hariya. Ninde wahahiye? Bari kuvuga ko wamwibye. Yaranyogoje, yaranyogoje. Ese wowe bigenze bite? Rero uyu muntu yaje ansaba ibintu, yaraje guhaha, icyo muhereje akambwira yuko atari cyo ashaka, icyo namuhereza akambwira ko atari cyo ashaka. Noneho sinzi ukuntu narebye yansabye jus, mu gihe ngiye kuyireba mpindukiye umuntu ndamubura, niko kuza rero. Wowe wasohotse muri botike utishyuye, witwaje iki? Wishyuye? Nakubwira. Ese undi ngo yari afite amafaranga? Nayo yari afite. Ariya tumukuyemo. Dore iyo ngayo nayo umukiriya yarampereje, anyishyuye ibintu, nyashyira Ubundi mu hejuru rugo ni hewe. gatoya. Mu rugo ni None Yabaye ndebera. manza. Mu rugo hano ni Ntabwo tumuzi muri iyi karitsiye kuri wa Hehe. Atagize bakwanga. Ariko se Atagize. we ukuntu asa neza se? Kumara Ese ni ubundi imyenda bijya niyo bijya byanga. Ndebera nawe pe. None se ubundi Iyi warusohotse? niyo yanuye bundi. Umva. Oya. Ubu niyo yanuye. Kuramo, kuramo se, wagize ngo Reka akavuyo, reka akavuyo, reka. ntaragucapa. Reka udakubitwa amara. Ndaguceka. Ambura amafaranga. Ubundi ibi byose ibyo Umva, wibye. byagenze gute chéri? Bimeze bite? Icara, umva. Icara, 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 icara. Chéri wanjye. Icara. Uyu ni umugabo wawe, uyu ni umugabo wawe. Byagenze gute? Se nta kibazo. None se kuri kugenda uri kujya? Uri kujya Aho bakwambuye inkweto, bimeze bite chéri? Gumaho, gumaho. Izi ni Oya, Gumaho, icara. gumaho, gumaho. Icara hano. Ni inshuti ye dufite hano. Ngo ni inshuti Uri zawe. umugabo we? Ndumiwe koko. Ngo ni inshuti Byagenze zawe. gute se ko mbona mwamwambuye inkweto, mwamwicarije hasi, bimeze bite? Ndabwira ko ari we wamutoje kwibasaza. Uyu ni umugore wawe. Niwe wamutoje. Umugore wanjye nyine. Naramutoje kwiba rero. Ni wowe umwohereza kwiba. Ibi iduka ryanjye ryashiriye mu rugo rwawe mbese. Ujya he? Atibaza do, ndebera iyi sakoshi nari narayibuze, none nayo reba. Umugabo utazi no kugura umugore Dore, isakoshi pe. dore n'ibindi. Umugabo utazi kugura umugore isakoshi. Oya dawe, mwimubeshyera, ntabwo yiba. Oya, none turi kumubeshyera Oya, mwimubeshyera. Tumubeshye gute? Nguyu mubaze. Uri no Nguyu mubaze. guhakana. Ahubwo ntaramucapire, mubaze. Oya, mwimukubite. Turamushyikiriza ubuyobozi. Nawe gera hano. Oya, oya, oya. Nuburetse, nuburetse. Egera hano nawe. Nuburetse, nuburetse gato, Witonde. sibyo? Umugore wawe cya mbere yibye. Uri kumva? Twebwe tuvuye yari hirya turi gutembera. Tuje gutabara. Tuza dutabara gutya, umudamu ari gutaka, sibyo? Acuruza muri botike, uri kumva? Ataribye, tumufatanya ibintu, amafaranga, amatelefoni, byose. Hari ibyo utabona ubundi wowe. Ndebera nawe, ni dore iyi sakoshi nari maze ukwezi narayibuze. Kukubeshyera ni ukuri ni Hari ibyo utabona se? Nanjye ngo nje guhaha. Subiza ibyo ndi kukubaza. Ibyo bari kuvuga ni ukuri, ni ukukubeshyera? Ese ko ufite ubwoba, uri guhunga iki? Urahunga iki? Urajya he? Subiza ibyo nkubajije. Naho ugezeho kunsebya, niki wabuze iwanjye? Eh, mwivuganira. Naho ugeze Ni ishakoshi. kujya muri botike ugafata ibintu bingana gutya, niki wabuze mu rugo? Ntabwo biri bushirire aha, muranyishyura kabiri. Ugeze ahantu ho kujya kunsebya bigeze aha ngaha bene aka kageni. Uranyishyura, kuko ibyo nabuze ni byo byinshi. Ntabwo nari mbizi. Ntabwo wari ubizi gute se kandi nsanze bakwicarije hasi? Tekeza umugore w'umugabo kumwicazaga hasi. Ndi kukubaza, nsobanurira, ibi ni ibiki? Ni ukurota, ni inzozi, ni filime, ni ibiki? Aha. Ni wowe ndi kuba inkweto bazikuyemo. Nsubiza ibyo ndi kukubaza. Kubona abantu Bari tugenda. kukubeshyera, nibyo, ntabwo ari byo? Ariko se hari icyo utabona? Ntabwo ari byo. None ko Ariko bakwambuye inkweto, niba atari byo? Ngo ntabwo ari byo. Atubwire Kandi ukuntu ubu namucekera mu maso Oya, yawe. oya, Ubu oya. namwereka, ubu Mwihorere, namwereka. mwihorere, Ntuminishe. mwihorere. Nta soni. Ntansubiza ibyo ndi kumubaza. Eh? Ni iki wabuze kugira ngo ugere kuri uru rwego rwo kuza kwiba muri botike? Simo nagusigiye amafaranga yo guhaha? Ni iki wamburanye kugira ngo ugere kuri uru rwego rwo kuza kwiba muri botike? Ibaza umuntu wese watambuka ngo agasanga umugore wanjye amwicariza hano ngo ni igisambo. Ukuntu uri umugabo mwiza. Eh? Ndebere nawe, ndebere. Bavuga ko ntakora, bavuga ko ntagira uti.